Reka tubifurize ibihe byiza ndetse n'igitondo cyiza mu mwese aho mugiye muherereye hose ku mugabane w'isi yose. Ubwo turavuga umugabane wa Afurika, Aziya, Amerika ndetse n'Uburayi. None turi tariki 29 z'ukwezi kwa 10 umwaka 2024 tugarutse mu makuru yacu rwose akaba agiye kwibanda hano none mu burasirazuba bwa Kongo, aho ibintu bikomeje kugenda biba ibindi ku mirwano igenda ihanganisha hagati ya FARDC ndetse na M23. Reka tubasabe gukanda subscribe, mwe mutarayikanda hano kuri News TV rwose mutarakanda subscribe, twazusaba gukanda subscribe, like ndetse na share, muraba mushigikiye umuyoboro wacu. Reka tubanze tugaruke ku ngingo z'ingenzi cyangwa se ku mfunyamfunyi tugiye kugarukaho nangwa se turi kwibandaho kuri aya makuru yacu yo kuri tariki ya 29 muri iki gitondo. Turagaruka ku magambo akomeye cyane yaje gutangazwa na General Guido rwose mwese muramuzi ko ari umujenerali cyangwa se ari umuyobozi rwose w'abo Wazalendo. Ubu rwose aje gutangaza amagambo akomeye cyane, turaje twumve se ayo magambo ni ayahe, bimeze bite. Turava rwose ku magambo General Guido atangaje, dusimbukira no pinga naho ngo ibintu bikomeje kuba tombe, pinga ngo yabaye tombe. Pinga yabaye tombe. Abantu benshi kugenda bavuga ibintu bitandukanye ngo pinga ngo yafashwe ngo ibiki byinshi cyane ngo ntiyafashwe. Pinga turebe se pinga bihagaze bite, ko ibintu ngo naho bitorosha, ibintu byakomeje kuba ibindi byageze ngo iwandabaga. Turava dusimbukira kutangazwa gakiya iyi AF cyangwa se M23 yaje gutangaza ku munsi w'ejo, ese ko yaje kuvugamo amagambo akomeye cyane. Turebe bimwe mu byo yaje gutangaza n'ibiki mbese bihagaze bite, ko tubona naho ibintu bikomeje kuba ibindi. Ubwo kitarabasana kwicara mugatera rwose mugakurikira aya makuru yacu. Ntabwo turagarukira kandi turongera tunasimbukira nanone hano ngo zagahira rwose naho ibintu bikomeje kuba ibindi ibintu bikomeje kuba birebire cyane, kuko ngo imirwano ikomeye cyane ikomeje gufata urundi rwego, ikomeje kuba iyindi rwose kugenda ihuza FARDC ndetse na M23 mu buryo bwo kuba imitwe zombi cyangwa se uyu mutwe ni leta ya Kinshasa bihangana, imwe ishaka kwirwanaho n'undi ushaka kwirwanaho. Turagira kuntu ibintu bihagaze. Turava rwose tusimbukira na za Sake naho rwose ibintu byakomeje kuba ibindi ibintu byabaye birebire cyane. Ubwo turaje turebe naho ukuntu ibintu bihagaze hano rwose za Sake. Turava Sake twese turasubira zaguma naho turebe ko Goma mbese niki caramutse bimeze bite. Turaje turebe naho ukuntu ibintu bimeze muri iki gitondo. Urumva ko rwose amakuru ni menshi cyane, ikintu turabasaba gutera agatebe cyangwa se mukicara mugatega amatwi mukumva amakuru rwose iki gitondo tugiye kuba dukurikira cyangwa se tugiye kuba dusesengura muri rusange twese hamwe. Nje tugiye kubona muri aya makuru nitwa Damien, icyo mbasaba rwose ni ukwikira mugatera agatebe ubundi mukurikira aya makuru, kuko numvishe ko izi ngingo z'ingenzi dutanze ni amakuru ameze neza cyane, ni amakuru intarumikwa, muramenye ntimucikwe. N'abatinde reka twirukanka cyane. Reka duhere hano rwose kuri ibintu hano za pinga. Tuhera no pinga ngo rwose hano hakomeje kuba pinga, kuko urabona ko abantu bose ibinyamakuru byose bimwe bigenda bitangaza ngo pinga ngo yari gufatwa mu 23 ngo pinga ngo ntiwarenga ibintu ngo n'ibiki byose. Ariko nabwiye cyo rwose pinga ubu tuvugana nta makuru ahari yizewe neza 100% agaragaza ko rwose iyi pingwa yaba yarangije kwigarurirwa na M23. Kuko impamvu iyi pingwa tutavuga gutyo ngo yarangije gufatwa ni M23, iyi pinga rwose ahubwo ubu tuvugana urugamba rwose rukomeye cyane no kugenda ruhuza Wazalendo cyangwa se ni FARDC muri rusange, ruri kugenda rubera hano mu gace bita Ipeti rwose niho ibintu bikomeje kugenda bibera ibindi. Murumva ko rwose hano Ipeti niho ibintu bikomeje kugenda bibera ibindi. Ntabwo twavuga ko ari muri Ipinga ndane, kuko hano Ipeti gusa wenda hano Ipeti ni muri mu marembo ya Pinga, cyane, kuko n'ubundi uvuga ngo amasasu iyo ari kuvugira no muri Ipeti mu gace ka Ipeti, n'ubundi hano muri Ipinga bahita babyumva, byanatumye abaturage hano za Pinga bose batangira kugenda bahunga muri kano gace. Akari ikintu cyagiye kinatuma abantu benshi cyane bagenda batangaza bavuga ko iyi Pinga ishobora kuba yafashwe, gusa nta makuru ahari yemeza neza
ko ipinga ishobora kuba yafashwe. Reka dukomeze dutege amaso turebe ko hari icyo iri buze gutanga na turi buze kumenya amakuru mu mwanya uri buze ko ipinga ishobora kuba hari yafashwe nubwo bitaremezwa neza. Reka tuve dusimbukire hano ku magambo akomeye cyane aje gutangazwa na General Guido rwose yaje gutangaza amagambo akomeye cyane, amagambo rwose akomeye, nituvuga ko mu amagambo akomeye avuga ku byerekeye hagati ya Wazalendo ndetse muri musanya na FARDC no ku mutwe wa M23. Yaje gutangaza ko rwose ibintu byose bagenda bavuga ko yagiye abazwa amagambo menshi cyane, ako tugaruke ku magambo make bagiye bamubaza ku byerekeye hano za Karembe na hano za Pinga. Yaje kugenda avuga yuko hano rwose Karembe ubu tuvugana bidasubirwaho ko ifitwe n'umutwe wa M23 nyuma yuko abantu benshi bagiye batandukanye bagiye bagenda bavuga ko Karembe idafitwe na M23, abandi bagenda bivangira yifite. Ariko urumva ko General Guido kandi niyo colonel wari uyoboye hari agace ka Karembe, ariko yaje kubatangaza ko rwose ifitwe n'iyi M23. Agenda anavuga ko rwose mumaje no kujyanye na Pinga nto yaje kongera kuvuga ko rwose Pinga ntabwo ifitwe n'umutwe M23, ahubwo yanunzemo avuga ko ngo M23 nayo igenda yigambagamba ko ngo hari ahantu henshi igenda ifata ngo cyangwa se ngo ifite ngo, ariko ngo rimwe na rimwe ngo kuba ari ukubesha ngo ntabwo ahantu hose ibihafite. Gusa uko tugenda tuhabwa amakuru na drone zacu cyangwa se n'abaturage bamwe bagenda batuye muri ibyo bice bya hafi aho bagenda batubwira uko ibintu bigenda bimeza. General Guido nawe ashobora kuba ku ruhande rumwe ababesha, gusa hano kuri Karembe rwose umva ko yavuze ukuri, urumva ko nawe niyo yabesha cyangwa uvuga ukuri hari kamwe agenda yungamo bikarangira avuze ukuri. Urumva ko rwose hano Pinga ni Karembe ibintu bikomeje kuba ibintu bikomeje kuba birebire. Reka tegereze turebe uko ibintu biraba bihagaze muri iyi minsi iri imbere. Ariko byagenda ko urumva Pinga nayo nibwo itari yafatwa nayo iraje ifatwe, kuko nimbora hano za ipeti n'ubundi tayarwo twanavuga ko bageze Pinga. Turava dusimbukire kuri itangazo ryatangajwe na Lawrence Kanyuka, uyu umuvugizi mukuru wa AF cyangwa se M23, waje gutangaza nawe amagambo akomeye cyane, gutanga itangazo ririmo amagambo akomeye cyane. Ariko muri amagambo yatangaje reka tuvuge ku byibuze kuri ingingo imwe gusa, kuko niyo ngingo ndetse nkaho ikomeye cyane. Ari gutangaza avuga ko rwose batewe isoni no kubona yuko iyi FARDC cyangwa se n'abo bambari bayo harimo Abawazalendo, aba FDLR, aba Mai aba MONUSCO, Abarundi bose ikoreye yose ngo rwose ngo bavajwe n'uko bakomeje kugenda bakora ibikorwa bibi cyane, bakora ibikorwa by'ubugwari, bagenda bahohotera abaturage cyane nyuma aho kugira ngo babe babarinda ugasanga bari kubabuza umutekano. Ngo nyuma yuko rwose bagiye bakoresha imbunda nyinshi cyane bwa za artillery batera n'ibisasu bikomeye cyane ahantu aba hari abaturage bagiye batandukanye cyangwa se ahantu hatuwe n'abaturage benshi cyane, aho kugira ngo babe babarinda ahubwo ugasanga nabo bari guhungabanya umutekano wabo. Yaje kuvuga ko rwose ibi bintu ntabwo ari byo, kandi ntabwo M23 ishobora kuzabirebera, izakomeza kugenda ihangana nabo irinda abaturage bagiye bari mu bice bigiye bitandukanye, ngo dore ko FARDC ibamereye nayo cyane, igenda iteramo ibisasu bikomeye cyane. Yarambugambo menshi cyane, ariko twabasha kurebamo iyi ngingo twabonaga ko ari ingingo ishobora kuba byibuze igize, kuko urabona ko FARDC mugani nimba igenda batera ibisasu cyangwa se bagaba bitera no mu baturage, urumva ko ntabwo ari igikorwa cyiza ku ruhande rwa FARDC, kandi bitwa ngo abo baturage bari guteramo ibyo bisasu cyangwa se bari kugaba ibyo bitero, bari kubigaba mu baturage bagakwiriye kuba barinda. Ahubwo se none urumva baramuka bakomeje kugenda bangiza cyangwa se bica abaturage, biraza gutanga iki? Ko biraza gutuma ko ahubwo abaturage bose biraza kubatera ihamuka, kuko barabona ko iyi leta yitwa ngo iri kubarinda ubwo iraba iri kubahemukira. Niyo mpamvu umva ko rwose iyi M23 ikomeje kurya karungu ngo yisiga insenda, ngo ivuga ko rwose idashobora kuba yarebera ibikorwa bigenda bikorwa n'iyi FARDC ndetse n'abambari bayo. Ntabwo turi gutinda kuri itangazo, reka dusimbukire hano rwose zagahira bihana ngo urugamba rukomeje kuba urugamba ruhuza M23 ndetse na FARDC. Buri tuvuga FARDC kumve na Abazalendo, FDLR, Abarundi, SADC n'abandi. Ni coalition nini cyane. Ubu ngo hari urugamba rukomeye cyane none no zagahera ibintu ngo byakomeje kuba ibindi. Uru rugamba rukaba rukubera hano gahera neza, imanzi gake werekeza haraza Kenyana rwose niho imirwano iri kubera cyane. Gusa wenda nubwo wenda ngo urugamba rukugenda rubera haraza gahera werekeza za Kenyana, iyi M23 rwose ngishobora kuba nta gahunda ifite yo kuba yakwerekeza hari muri
bice bya Kenyana, nubwo imirwano iri kuba isa nkaho yerekeza hariya muri za Kenyana, ariko ni ukuvuga ngo ni imirwano ikomeye cyane ikunze kugenda ihuza iyi FARDC ndetse na M23 kandi inari kugenda igwamo abatari bake cyane ku mpande zombi. Tukiraho turava rwose dusimbukira Sake naho ngo ibintu bimeze nabi cyane, Sake ibintu bimeze nabi cyane kuko ngo naho ibintu intambara amasasu ni menshi cyane, ntiwarebe ngo ko urugamba rwo guhuza iyi FARDC ndetse na M23 naho rukomeje kuba urundi ibintu bikomeje kujya iwa Ndabaga ngo kuko Sake rwose hariya ngo Sake mu centre ndani ngo nta mirwano iri kuberamo, ariko Sake hariya hafi ya za Mubambiro, hari Mubambiro rwose hafi no Mubambiro imirwano ikomeje kuba imirwano rwose iri kugenda ihuza iyi coalition ya FARDC ndetse na M23, gusa ngo niyo ngo M23 ikomeje kugenda ihagararaho cyane, ikomeje kwerekana ko ishoboye ku rugamba, kuko ngo na n'ubu nta kintu iyi FARDC yari yahindura kuri mirwano iri kugenda iba, nta n'akanyoto na kamwe bari baka iyi M23 ku bice yagiye irafata. Urumva ko rwose na hano Sake naho rukomeje guhana inkoyoyo hagati ya FARDC ndetse na M23. Turaje twitegereza turebe tuti biraje kumera bite mu masaha ari imbere, kuko ibintu bikomeje kuba ibindi. Reka tuvaho dusoreza hano mu mujyi wa Goma, naho rwose ntago turavuga byinshi cyane kuko naho ngo ibintu ibyaha bikomeje kuba ibintu bikomeje kugenda bitoroshe ku ruhande rwa FARDC, kuko rwose nk'ibintu bikomeje kuba birebire cyane. Nanone abaturage ngo bakomeje kugenda bamburwa ibyabo, bahohoterwa, bicwa, bagira ibibazo byose hano mu mujyi wa Goma bikomeje kuba birebire cyane. Ni nako deployment ziri kugenda zikorwa hariya ku kibuga cy'indege cya Goma, rwose ngo hazanwa ibikoresho byinshi cyane ndetse n'abandi basirikare benshi cyane by'umwihariko b'Abarundi bagiye batandukanye ngo baje kuba bafasha hano mu burasirazuba bwa Kongo. Iyi FARDC iri kugenda ihangana na M23. Urumva ko rwose amakuru yari menshi cyane, kandi reka tubashimire cyane mwabanye no kuri News TV. Amakuru yacu nakagaruka, tubasaba gukanda subscribe, like na share. Mwari kumwe na Damien. Ciao.